Hello hello, muraho neza abakunzi ba Hope Media TV, nizere ko mumeze neza aho muherereye mwese mu mpande enye zigiye zitandukanye z'isi dutuyemo. Nanjye meze neza, ndashima Imana, mu by'ukuri ni ukuri meze neza. So nk'uko mubibona uyu munsi rero nje nishimye cyane kuko ewana ndishimye bimwe bitavugwa, kandi ndizera ko ibyo ngiye kubabwira namwe biri bubashimishe kuko buriya icyo wabibye ukagisarura, kandi n'uwagufashije kubiba, buriya hari umuntu baba bagufashije kubiba, iyo bari muri gusarura muba mwishimye ni ukuri. So n'abatindiye rero nk'uko mubibona mfite ibyishimo byinshi byinshi. Iyi video nari narateganyije kuyikora kugira ngo mbahe amakuru meza kandi yashimishije, kandi namwe muri bamwe bo biri bushimishe, biri bubushimishe, kuko ntabwo wakoze subscribe hano ari uko uri kujokinga, ntabwo wajokingaga cyangwa se wabikoze nk'uwikinira, wabikoze kugira ngo unshyigikire, umpe itafari. Buriya iyo ukoze subscribe ni ikintu kiba gikomeye cyane, kiba gikomeye mu buzima ukoreye umuntu pe. Buriya n'abantu mukunda kureba amavideo y'abantu mugacaho mudakoze subscribe, subscribe ntabwo bigora, ni ugukandaho byanarimba ugakanda n'akazogera ukajya ubasha no gukurikirana uwo muntu. Rega niyo waba ako kanya wenda ibyo yaprodinze utabikunze, anyway ikindi gihe ndizera yuko hari igihe ibyo yazashyiraho kandi by'ingenzi bikagushimisha. So rero yeah, what is this my guys? So natinze rero, yeah, so si mwabibonye muri title ntimwabibonye, ndizera ko mwabibonye, ariko reka mbikubwire. So guys, ndishimye cyane cyane, urugendo mazemo hafi ni umwaka wose warashize nkora YouTube, ukorera ubuntu, sibyo, uvunika, ariko akanya ndashima Imana ko YouTube yangize umupartner wa YouTube, nkaba nabaye monetize. Ewana noneho nk'ubu nanjye ifaranga rya YouTube nkaba ngiye gutangira kujya ndikozaho imitwe y'intoki pe. Ni ibintu nari mfitiye inyota, ewana sinzi uko nabikubwira. So kuba monetize ni urugendo runini runini cyane kandi ruba rugoye, rubasha kwihanganira abacyara ugera ukumva ucitse intege, ukumva nta mbaraga ufite zo gukora video. Video iravuna kuyikora, ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu ngo ni ukubyuka ngo araza ngo aricara ngo bararara ngo isushyiraho video gutya. Iyo washyiraho nyine wenda ushobora kuyishyiraho idasa neza, itameze neza, n'abakunzi bawe barabibona yuko idasa neza, ariko iyo ushaka guhereza abakunzi bawe ikintu kiri gusa neza nyine nawe ugikora neza kandi ukagikora ugamije yuko abo bari bo kiri bugereho bari bukunda, apana ibintu byo kujyaho ngo urikinira ngo yicara hariya ngo ufate mu video uhita ukubita kuri YouTube bararara, no. So guys, ni urugendo rukomeye cyane guhera ku musubscribers umwe kurinda ugera ku 1000. Ubundi kugira ngo kamaze gusobanure neza, kugira ngo ube monetize kuri YouTube ugomba kuba wujuje abasubscribers 1000. Aha ugomba kuba wujuje amasaha 4000. Mon chers amis, kugira ngo abantu bazarebe iyo video zawe, haruza akareba umunota umwe, haruza akareba amasegonda, ntabwo biba byoroshye. Noneho iyo minota bakagenda bayiteranya, iyo minota yavuyemo bakagenda bayiteranya ahantu bayishyira pare. Aba YouTubers barabizi, ufite YouTube studio ugenda ubibona ahantu bagenda babigatira. Kugira ngo iyo minota rero izagwire ivemo amasaha 4000, ni ibintu bigoye cyane. Ndakubwiye ngo urakora video ukumva urarushye, ukumva neza ewana ubivuyemo nyine urabiretse ibintu bya YouTube usibye kwihangana, ariko aka kanya. Ngiye gukora videwo nta bunebwe, nta bunebwe, ntabwo nta bunebwe. Nkore videwo mbagezeho ibintu byinshi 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 mwifuza. Kandi nawe niba uri mushya hano, nkubwiye ngo icare utere agatebe, ewana ugiye kubona ibintu bigiye bitandukanye. So n'izindi mu magambo, mbone gushimira umusubscribers wa mbere, ndagushimira. Kandi nawe wagiye ukora subscribe usanga abandi barakoze subscribe, ndagushimira pe byimazeyo, sinzi uko nabikubwira, ni iby'agaciro. Nshimira abantu banshigikiye, abantu mureba video zanjye ku munsi ku wundi, abantu mumpa courage, ewana ndabashimiye cyane. Abantu musharinga ndabashimira cyane pe. Buriya niyo usharinze, ugasharinga ku nshuti zawe, ugasharinga mu magurupe, hari igihe havayo n'abo basabu bakajya bakurikirana ibikorwa by'umuntu. Urumva rero uba ukoze igikorwa gikomeye cyane cyane cyane, ariko so nshimira na manager wa YouTube channel yanjye, ndagushimira cyane pe. Uri umukozi, uri umuntu njya ncika intege ukambwira ngo "Don't give up." Njya ncika intege akambwira ati "No, wiva ku bintu, wiva ku bintu." Ndagushimira cyane pe, warakoze. Twaratangiranye iyi channel nyitangiza kugeza n'aka kanya tukiri kumwe, nta kibazo. Kandi uramfasha pe, uramfasha muri byinshi. Ahari inama ukama, ahari iki bigenze gutya, bigenze gutya, ewana uri manager mwiza, ndagushimira cyane, dape salute. Aha, so namwe rero sinzi uko nabona nabibabwira, ndumva nishimye ku mutima bimwe bitabaye, ndishimye cyane. Na ba bantu mwajyaga mucikiramo ngo wenda mwabaga muri koma story, turasharinze, gura akantu, buriya nubwo wabimbwiraga my dear, hari nta n'igitekerezo nabaga mfite yuko nanjye naba monetize cyangwa ngo nangire kuba najya gufata ku mafaranga ya YouTube. Reka reka, nyine barabimbwiraga nkikiriza akomera. Ariko ndizera ko nawe wabimbwiraga uri kugira ngo ushyigikire cyangwa se uri kujokinga, nta kibazo. Ariko umve ngo aka kanya aho wabibye ubu tugiye kujya dusarura neza. Ya, ubwo ndabwira wowe wakoze subscribe, like, comment and share n'ibindi byinshi cyane, no gukomeza kunkurikirana, kureba video zanjye, kandi no gukomeza kumbwira ati ahangaha bimeze gutya, tubwira iki ku bijyanye n'amavuta, tubwira aya mavuta, twereka aya mavuta. Mbese ndagushimira cyane. Na videwo zo mbigisha guteka, wowe umpa courage, watwigishije neza, thank you, thank you so much. Wumve ngo ndishimye cyane. So ubu noneho tugiye gutangira gukora neza, nta bunebwe, nta mutima mubi, kubera yuko agafaranga kagiye gutangira kwinjira ka YouTube. So rero ni urugendo runini cyane kugira ngo ube monetize pe. Abantu buriya aba youtubers mujye mubaha bubaha pe. Ntabwo ari ibintu byo kugera aho ngaho urabyuka ngo mu gitondo ngo birahita byizana, ni urugendo runini cyane. Yego, ku basitari hari igihe ibyo byuka bikabyuka bigahita biba nko mu minsi 3 kuba uri umusitari, ariko gutangira uri aho ngaho abantu batakuzi birakuvuna cyane. So rero nagira ngo mbashimire, ni ukuri mwakoze cyane. Mukomeze kugira ibihe byiza, dukomeza gukurikirana videwo, amavuta n'ibindi byinshi nzagenda mbereka. So mukomeze kugira ibihe byiza. Niba uri mushya nakubwira ngo kanda subscribe.